Agahinda menshi cyane yo. Nuko dutangiye. Zee Studios bafatanije na Kiriyariji. Rustom niko filime bayise. Iyi filime ni nshyashya ku kantu kibuke. सन 1959 की है। Icyo gihe Bombay हुआ। Kugira ngo wumve amagambo dutangiranye, reka nsubize inyuma twumve neza akantu ku kandi. ये कहानी सन 1959 की। Amateka cyangwa se iyi nkuru iradusubiza mu 1959. Bombay हुआ करता। Ubwo umujyi witwaga Mumbai, cyangwa se umujyi witwa Mumbai uyu munsi, kera bawitaga Bombay. और गुजरात और महाराष्ट्र Icyo gihe Gujarat na Maharashtra presidency का byari ibice byari bituwemo n'abaperezida cyangwa se n'abantu biyubashye. अंग्रेजों को गए 12 साल हो गए। Hari hashize imyaka 12 Abongereza bari baraje kudukoloniza, basubiye mu gihugu cyabo, bavuye mu Buhinde bagiye. उनका असर अब भी बुरा। Ariko nanone influence y'Abongereza yari ikiri mu gihugu cyacu, y'abantu babakolonije, imico yabo n'imyitwarire yabo n'ibyo bambara biguma mu gihugu cyanyu uko byabera kose. नशाबंदी सिर्फ कहने को थी। Inzoga bari baramaze kuzica mu gihugu mu magambo, ariko ibirori bikomeye hirya no hino inzoga zaranywebwaga, amawisiki, kuko n'abazungu bazinywaga badukolonije. जज की बजाय जो Icyo gihe mu rukiko, akanama nkemurampaka niko kafataga imyanzuro ku birego byose byaje mu rukiko. Buriya mu rukiko umushinjacyaha aravuga, umwavoka akarenganura, umucamanza akaza guca urubanza. Ariko ngo icyo gihe akanama nkemurampaka kabaga kicaye mu rukiko, kagafasha mu kuba ariko gafata imyanzuro umucamanza ari buze kugenderaho. थी और राज कपूर की फिल्म अना Icyo gihe muri 59, uwitwa Raj Kapoor, filime ye yitwaga Anari ने धूम मचा रखी। niyo yari iyoboye. Uyu bita ngo ni Raj Kapoor, uyu nguyu n'ubundi niwe papa wa Rishi Kapoor, ubwo akaba sekuru wa Ranbir Kapoor. Kugira byumve neza ukuntu ikiryango cyari kiyoboye kugeza na n'uyu munsi. भारतीय नौसेना का दबदबा Icyo gihe ingabo zirwanira mu mazi z'Ubuhinde zari zikomeje kugenda ziganza, ubona ko iterambere riri kuza, abasirikare barwanira mu mazi bayoboye bameze neza cyane. Bimeze bite?